kubona abaturage bashaka gukoresha mudasobwa hari ibintu basabwa kuba bujuje kugira ngo baze gukora ikizamini cyo mudasobwa. Icya mbere ni ukwiyandikisha, ugomba kuba wariyandikishije, biyandikisha baciye urubuga rw'irembo cyangwa se bakoresheje telefone zabo bagakanda akanyenyeri 909 urwego hanyuma bagakurikiza amabwiriza. Iyo urimo kwiyandikisha uhitamo ururimi uzakoramo, ni narwo usanga hano usanga aho uzakorera ikizami, ugahitamo akarere, ugahitamo isaha n'umunsi uzadukorera ikizami. Iyo ugeze hano ujya kuri resepsiyo hano, dufite utumashini tureba koko niba wari ariwe wiyandikishije. Ugomba kuba witwaje irangamuntu yawe bakayisikana utumashini bagakuritingira agatike kabemera gukora ikizami. Akariko gasikana irangamuntu akariko gakuritingira tukaguhereza itike yo kujya gukora ikizami. Yanditseho izina ry'ugiye gukora ikizami, handitseho kode wahawe n'irembo igihe wiyandikishaga, handitseho irangamuntu yawe, nimero y'irangamuntu yawe, hakaba hariho na kompyuta uri bwicareho ujya gukora ikizami. Uragenda ugasanga kompyuta yawe bwicareho, hari aho bwinjize kode wahawe n'irembo. Iyo umaze kuyandikamo nkuko mubibona hariya, iyo umaze kuyandikamo ukirika kuri komeza. Iyo ukiritse kuri komeza uhita ubona imyirondoro yawe ukayigenzura neza niba ari wowe koko wiyandikishije, ugenzura kode yawe n'irangamuntu, warangiza kompyuta ikakubaza niba warangije kugenzura koko ugakika kuri tangira ikizami. Iyo utangiye ikizami uba winjiye mu kizami, uhita ubona ikibazo cya mbere. Urabona ko hariya hari iminota 20 turi bukoreshe. Ikibazo cya mbere kikazana n'ibisubizo 4 usubiza, ni uguhitamo igisubizo cy'ukuri, warangiza ugasaba ikindi gisubizo. Ikibazo gikurikira icyo urangije gukora. Iyo ushaka igisubizo ikibazo cya kabiri ukirika kuri next kugira ngo ubone ikibazo gikurikira icyo urangije gukora, ukagisubiza nk'uko wakoze wasubije icya mbere. Iyo urangije gusubiza ibibazo byawe byose 20 wagenewe, biba byanditse ubururu ubibona kuri kompyuta yawe, uba ushobora gusubira inyuma ujya kureba ibyo wakoze neza, uba ushobora kuba wabihindura. Waba udashobora kumva wakoze neza, udashobora nta mpamvu yo gusubira inyuma, wemerewe guhita usoza ikizami cyawe. Ukita kuri soza ikizami cyawe ugahita ubona amanota yabonetse. Icyo gihe ubonye amanota yabonetse, uba ushobora guhita wandikisha provisoire yawe iyo watsinze. Iyo watsinzwe nabwo ushobora guhita wongera kwiyandikisha ugasaba ukongera ugasaba umunsi n'isaha uzagarukira gukora. Iyo usoje ikizami sisitemu ihita ikwereka ibibazo washubije neza, murabibona iby'ubururu n'ibyo washubije neza, iby'umutuku n'ibyo washubije nabi, ikakwereka na none igisubizo cyari cy'ukuri. Kugira ngo ubone ko watsinze ugeze hanze, ushobora kujya kuri website ya polisi ugakirika kuri traffic police service, ukabona ugashyiramo kode yawe ukaba wabasha kubona amanota yawe uri hanze, ko abayageze agomba kugera, ari nacyo kikwereka ko ushobora guhita wanikisha provisoire yawe. Buriya ni uburyo batekinga amanota bakoresheje website. Umuturage uje gukora ikizami, iyo tumaze kumusobanurira hano
yamwereka hariya ko ari kuri lisiti y'abagomba gukora ikizami ndetse na computer ari kwicareho. Fata aka gapapuro aka tiketi tiketi exam twamuhaye tukayibuza n'irangamuntu ye tukareba n'isura ye tukamuha uburenganzira bwo kujya gukora ikizami. Majepfo ni Huye murasirazuba ni Rwamagana ibyo bigo nabyo bigiye kwa byuzura mu mezi make yari imbere kuburyo mu kwezi kwa gatanu byatangira gukora ariko none si ibyo gusa nibindi bijyanye nabyo ni ibijyanye nanone n'ikigo nanone kijyanye no gutwara imiseza gutanga imiseza zo gutwara ibinyabiziga kirimo kubakwa mu karere ka Kicukiro Musanza kizaba gifite izi serivisi ubonye hano zo gukora ibizamini kuri computer ariko none gifite no gutwara imodoka nacyo kirimo kubakwa ariko none akarusho k'icyo kigo kizaba gifite no gusuzuma umuntu yuko afite nyine afite ubuzima cyane cyane bijyanye no gutwara imodoka urareba ufite ingingo zose nk'uko itegeko ribiteganya ryasuzumwe mu 2015 twagira ngo rero tubibereke mu by'ukuri bigeze ku Banyarwanda bumve yuko aho kugira ngo ugende ushakishe serivisi ushaka abantu bagufasha bagiye tubibonaho abantu babeshya abandi bakabesikoroka bakabasaba za ruswa yuko hano uza ugakora ikizamini ku mugaragaro kandi rero twizera yuko abantu bamaze kukiyoboka mu gihugu hose ku munsi hasigaye hakora abantu 2980 urumva ntabwo byashoboka kuwundi muzi kuwundi hajyaga habaho gahunda izenguruka igihugu ukava mu karere kamwe ukajya mu kandi ukajya mu kandi ariko urumva none uko abantu bagira batya bakicara iminota yabo cyangwa igihe bafite akiyandikisha akagera kuri ibizamini ku buryo urumva icyo kigeranyo ni abantu benshi cyane ku buryo rero twumva yuko bizarushaho kunoza serivisi bigatangwa mu mucyo bigaca ruswa bigaca ibintu byo gushakisha gukoresha polisi amakosa cyangwa se n'abantu baba bakora amakosa kuba barahanirwa urumva rero mu by'ukuri ari intambwe abanyarwanda bagomba kumenya kugira ngo izo serivisi bazigane ku bwinshi kandi bumve yuko nta kiguzi kirimo uretse igiteganywa n'itegeko. Ikoranabuhanga ni bwiza ni bwiza cyane kabisa nge ndababwubashye ndaramukunze ni nayo mpamvu naje gukora mu itandukaniro riri hagati ryo kuvuga ngo gukora ku impapuro no kugera no gukora kuri interineti gukora kuri interineti ako kanya tubona ibyawe uvuga ati ndatsinzwe cyangwa ndatsinze si byo icyo ni ikintu cyiza cya mbere icya kabiri kuvuga ngo ugiye mu mpapuro uragenda izuba rikwicaye muri stade haraba nta garafure wanjye byamubayeho nishyura atanyuze n'umuntu atanaho umuntu atatayabonye usubiyeyo ni bwo yaje kuyabona ariko ibintu byiza nibyo ngeno ariko se ariko byakira n'igihugu byiza ni ibyo byiza ni iby'ubungubu byiza ni iby'ubungubu kuko aho bitandukanye narebabwiye mu byapa ibyapa bigaragara neza niba ari no gusomera ugasoma ibintu bigaragara bitandukanye n'ibyakira